nitwa politika nga fatanyije na fideliza imbuto ndetse n'itsinda rigari kugira ngo aya makuru abashe kubageraho mu izina rya bose reka twongere tubahe ikazi. Imiryango isaga ibihumbi mirongo ine igizwe n'abaturage bahabwaga inkunga y'ingoboka yakuwe ku rutonde rw'abahabwa aya mafaranga nyuma yo kugaragara ko bamaze kujya mu cyiciro cya bifashishije Jean Paul turatsinze arakomeza. Dusenga umuremyi Daniel w'imyaka 36 wo mu karere ka Bugesera umurenge wa Mayange afite ikibazo cy'ubumuga maranye imyaka 9 yatewe n'impanuka. Yaje gutoranwa nk'umugenerwa bikorwa gahunda ya VUP mu bahabwa amafaranga abatishoboye kandi badashobora gukora. Yamaze umwaka umwe ahabwa amafaranga 21,000 buri kwezi. Yakomeje kuzigama atekereza umushinga w'ubucuruzi kugira ngo yiteze imbere. Yaje kubona ko hari urwego amaze kugeraho mu iterambere aza gusaba ko yakurwa ku rutonde rwa gahunda zo kurengera abatishoboye. Yampaye kwaguka mu bitekerezo ndanibaza ntese ntacyo nakora kirenze mitiyo. Binsaba gushaka abantu bamfasha kunyishingira kugira ngo njye mu bigo by'imari nguze njye muri banke ubu mfite inguzanyo ya miliyoni nafashe ku itariki enye z'ukwezi kwa kane. Urumva njye maze amezi atandatu ndi gukoresha inguzanyo ya banke ariko kuko nari maze kubona ko gutinyuka bishoboka gukora bishoboka nyamaze ntarahabwa ayo mafaranga ngantere kujya ku muhanda gucuruza mitiyu ntabwo numvaga ko hari icyo nashobora gukora maze kumuga. Dusenga umuremyi Daniel na bagenzi bo hirya no hino mu gihugu aya mafaranga y'ingoboka yagiriye akamaro bakava mu cyiciro cy'abakene bashimira leta yatumye bazamuka mu iterambere. Niba leta ikugobotse ikagufasha biba bigusaba kugira ngo ukanguke ugire icyo ubyaza ya mafaranga cyangwa ya mpano cyangwa ya nkunga uhawe kugira ngo ejo we gukomeza guhinduka umuziga ahubwo ibigisubizo mu bandi. Aya mafaranga tuzajya tuyabona tuzateganya tuguraga koko tuguraga hene nka kariya twiteganyirize. Buri mwaka leta y'u Rwanda ikora isesengura ikareba abagenerwa bikorwa bari muri gahunda ya VUP cyane cyane muri izi gahunda zo kurengera abatishoboye. Abatujuje ibisabwa bagakurwamo, abafite aho bamaze kwigeza mu iterambere nabo bagasimbuzwa abandi bakwiriye guhabwa izi nkunga. Cyakora hari abahabwa aya mafaranga ndetse bigaragara ko bamaze kuzamuka mu iterambere ariko bagitsimbaraye kuguma guhabwa inkunga y'abatishoboye. Urugero ni Nyiramana Pascasi, umukecuru w'imyaka 70 utuye mu murenge wa Ruhuha mu karere ka Bugesera. Kuva mu mwaka w'2019 yahabwaga inkunga y'ingoboka. Muri uyu mwaka w'2021 yaje gukurwamo kuko byagaragaye ko afite abana baba mu mahanga bamwubakiye inzu nziza ndetse na kimwe mu bigo by'itumanaho bikorera mu Rwanda cyubatse umunara mu kibanza cye ku buryo kimwishyura 400,000 buri kwezi. Nyuma yo gukurwa ku rutonde rw'abatishoboye ntiyabyishimiye. Numva nago mama kugeza ryari kugeza mpfuye. N'iyi nzu si yanjye, n'iyi umwana uri hanze aje yasubira mu nzu ye. Ubuyobozi bw'inzego z'ibanze mu mirenge no ku turere bushimangira ko hari abamaze kwiteza imbere bakisabira gukurwa ku rutonde rw'abatishoboye bafashwa nubwo hari n'abatsimbarara kuruvaho. Hari amasezerano yo kwivana mu bukene basinya. Icyo nabwira abaturage rero no kujya bibuka ko n'aya masezerano bayasinye kugira ngo yibuke ko amasezerano basinya ntagarenga imyaka itatu. Yibuke ko nyuma y'imyaka itatu agomba kuba ari undi muntu wundi nawe wafasha kuko ntabwo ari we uzahora afashwa kuko yaranabisinyiye ko nyuma y'imyaka itatu agomba kuba hari ahantu yageze kugira ngo nawe atazahora asindagizwa ahubwo nawe akwiye kuba yavayo akanasindagiza abandi bakiri hasi. Twakoze amavugururwa tukaba twarahimbaga abantu 481 mu mwaka ushize. Uyu mwaka hamaze gukorwa profiling ndetse no kuvugura ibyiciro by'ubudehe bishya twasigaranye abantu 372 akaba aribo bari guhembwa ukwezi kwa 7 n'ukwa 8. Ubuyobozi bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe gutera inkunga ibikorwa by'iterambere by'inzego z'ibanze RODA buvuga ko abaturage bari mu byiciro by'abafashwa bakwiye kumenya uburyo bwo kubyaza umusaruro amafaranga y'ingoboka bahabwa kugira ngo abafashe kwigira no kwikura mu byiciro by'ubukene. Umuyobozi mukuru w'iki kigo nyina wa Gaga Claudine arasaba abaturage kugira umuhate wo kwikura mu bukene babifashijwemo na gahunda bashyiriweho na leta zo kubateza imbere. Iyo umuntu ahawe ubufasha kugira ngo yiteze imbere aba akwiye gukoresha ayo mahirwe akabasha kubyaza umusaruro y'amahirwe yahawe aho kugira ngo anangire gusa yumve ko azirirwa ashyize amaboko mu mufuka leta ikamukorera byose. Mu by'ukuri ibyo ngibyo uretse no guhemukira igihugu cye nawe ubwo aba yihemukiye kuko
aguma hahandi gusa amafaranga bahabwa nayo kubona amafunguro nayo kumufasha kuticwa n'inzara ariko buryo iyo umuntu akoze cyane ni nabwo yiteza imbere kurushaho kanateza imbere n'abagize umuryango isesengura ryakozwe na Roda muri uyu mwaka w'ingengo y'imari y'umwaka y'2021-2022 muri gahunda ya VUP ikiciro cy'abatishoboye badashobora gukora barimo abasaza n'abakecuru batishoboye abafite ubumuga bukabije n'abana bato barera bari umuna babo bagomba kujya ku ishuri rigaragaza ko mu mwaka w'2021-2022 abahabwa inkunga y'ingoboka batishoboye zari ngo 119,663 uturere tuza ku isonga mu kugira umubare munini harimo Kanyamasheke Gicumbi Bugesera na Karongi abakuye ku rutonde rw'izi gahunda ni ingo 40,475 ingo nshya zongerewe ni 27,691 kuri ubu basigaye bose bahabwa inkunga y'ingoboka babarirwa mu ngo 177,079 bagenewe ingengo y'imari ya miliyari zisaga 18 ku mwaka Jean Paul Turatsinze Televiziyo Rwanda mu turere twa Bugesera na Nyamasheke n'abaturage bo mu karere ka Kamonyi barasaba ko ahantu nyaburanga muri aka karere hashyirwa ibikorwa remezo bituma ba mukerarugendo barushaho kugasura kuko ngo muri utu duce hanabumbatiye amateka yanagira uruhare mu kongera umusaruro ukomoka ku bukerarugendo Jean Claude Mutuyezu na Eugene Ndayisaba barakomeza ku ijuru rya Kamonyi agace gafite amateka yihariye kuko ariho umwami wa gatatu Mazimpaka yari afite urugo akaba naho atangira gusa abaturiye aka gace bashimangira ko bakurikije amateka yako ngo hakwiye gutunganywa kugira ngo nawo hagiye mu duce dukuru ba mukerarugendo kuko kugeza ubu nta kindi kintu kirahakorwa usibye icyapa cyonyine kiharanga ubona ko birimo bitangira ibyapa bya byahageze ubundi bagomba no kubaka ari ya aho yabugurizaga bazahubaka inzu y'amateka niko gahunda imeze ubona ko batangiye bazana icyapa nicyo cyonyine gihari nibyo byonyine bihari amateka ibimenyetso by'amateka bikaba bihari ntihagire umuntu abantu babyangiza haba hari ibyifuzo yuko hakagombwe gutunganywa imihanda hakaba umusozi nyaburanga nkuko no mu mateka y'igihugu abantu bagenderera tukumva umusozi uyu n'uyu ngo uyu musozi urasurwa n'umusozi w'amateka ibyo bintu bikaba ari ibintu bizwi tugize rero amahirwe uyu musozi wacu ukamenyekana ukubakwa hagataho ariko hari amwe mu batangiye gushora imari mu bikorwa bidasanzwe bimenyerewe mu cyarugendo urugero nabashyizeho uburyo bwo kumanuka no kuzamuka ibitare bya Mpushi mu murenge wa Musambira ibintu abitabira kubizamuka basanga ari page cyo mu bukerarugendo bwo mu Rwanda igihe hashyirwa ikorwa remezo bikenewe biraza kwereka abandi bantu abantu bose muri rusange naza insight ko hari ibindi bintu tugomba gukora bitari gusura ingagi ibikoko muri rusange kuko ubwo ubona bivuze iki mu muri turisme y'igihugu muri tourisme y'igihugu ko ni byiza kuko bigenda none bitangira kwereka abantu ko dufite ibintu byinshi twakora dufite ibintu byinshi twasura dufite ibintu byinshi twareba twagerageza twakora uyu munsi ndi hano kubera inshuti yanjye nangiye mpamagaye ntabwo nari mbizi no kuvuga ngo iki ubutaha ni kuri liste yanjye y'ibintu nagomba gukora ikintu cyo kiyongera turashaka gukora campsite campsite so twumva yuko mu gihe cya vuba kitageze ku mezi atatu twatangira gukora campsite hano hejuru mwabonye n'ubwiherero ndetse n'ibindi bintu byose byabikeneye kugira ngo hano hantu habe nyaburanga mu bikarere kari kudufashamo so numva ko ari igihe kitarenze tuzaba twabigezeho kundi ruhande bamwe batangiye gushyiraho ibikorwa by'ubucuruzi bikenerwa na ba mukerarugendo berekeza mu bice bitandukanye by'amajyepfo basobanura ko birushaho kwitabirwa dukwana mu buryo uko iyo bafite abantu bashaka kujya kurira biriya bitare rock climbing babanza kunyura hari iwacu kuri Stafford Coffee bagafata ikawa bagafata icyo kurya either bakaba babirira aho ngaho cyangwa se bakaba babitwara kujya kubirira hari so ni uburyo dukorana mu buryo bya hafi byo kunganirana one mu buryo bwo kubateza imbere cyakabiri mu buryo bwo gufatanye cyagatatu gukora twese nk'ikipe imwe kugira ngo uteze ubukerarugendo mu karere ka Kamonyi ndetse n'ubundi bukerarugendo udashingiye ku mapariki ba mukerarugendo 35 bari mu Rwanda aho basura ibice nyaburanga binyuranye birimo na za pariki umuyobozi w'agateganyo ushinzwe ubukerarugendo muri RDB
Ariyera Kageruka avuga ko ubwiyongere bw'ikorwa by'ubukerarugendo udashingiye ku mapariki gusa byatuma umusaruro ukomoka muri uru rwego urushaho kwiyongera bikanazahura ubukungu bwashegeshwe na COVID-19. Iyo twatumiye zino ibintu byiciro bibiri si ubwa mbere tubikoze duhora tubikora kandi twishimiye cyane cyane ariko kuba abafatanya bikorwa bacu barahisemo kuza mu Rwanda mu bihe bitoroshye bya COVID ariko bigaragara ko COVID igenda icisha make ku isi yose ndetse nuko gahunda zo kwikumira zigenda zikomeza gukurikizwa ahantu hose ndetse no mu Rwanda bigaragara rero ko ariyo gahunda ihamye navuga ibimburira ibikorwa turimo ntabwo navuga kwimbura ko ahubwo ikomeza ibikorwa turimo byo guzahura ubukerarugendo bwari bwara bwari bwugarijwe n'ikibazo cya COVID. Amafaranga yavuye mu bukerarugendo mu mwaka wa 2020 yari $121,000,000 z'amadolari mu gihe umwaka wa 2019 ya $500,508 z'amadolari. Ubukerarugendo bubarirwa mu rwego rwa serivisi kuri ubu ruri kuri gipimo cyo hejuru ya 40% by'umusaruro mbumbe w'igihugu. Jean-Claude Mutuyezu mu karere ka Kamonyi. Minisitiri w'ubuhinzi ndetse n'iterambere ry'icyaro muri Repubulika ya Centrafrika witwa Eric Rokose Kamot yasuye imipaka ya Rubavu ihuza u Rwanda ndetse na Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo areba uko hakorwa ubucuruzi bwambukiranya imipaka cyane cyane bikomoka mu buhinzi. Uyu muyobozi yatemberejwe ku mpaka muto ndetse no ku mpaka munini ihuza umujyi wa Gisenyi n'uwa Goma ashima ibikorwa remezo byashyizweho mu koroshya urujya n'uruza rw'abantu n'ibintu hagati y'ibihugu byombi. Je suis vraiment surpris et émerveillé pour voir un peu les dispositifs. Natunguwe no kubona ibikorwa remezo by'ikoranabuhanga bigezweho byashyizweho byifashishwa mu koroshya ingendo nyambukiranya mupaka hagati y'ibihugu by'ibivandimwe. En prenant compte de la quantité des marchandises qui s'échangent entre les deux pays. Iyo witegereje ingano y'ibicuruzwa biherekanywa hagati y'ibihugu byombi bigaragaza agaciro k'ubuhinzi kuko u Rwanda rufite ibiribwa byinshi rusagurira ikindi gihugu nk'uko ndimo kubibona aha. Hari ibiribwa byinshi bitoshye birimo kwambutswa bijyanwa i Goma. Ibyo biri mu byantangaje cyane bingaragariza ko ubuhinzi bukorwa neza muri iki gihugu. Mu nzira yose nanyuze mva i Kigali nerekeza i Gisenyi nabonye ishusho nziza igaragaza iterambere ry'ubuhinzi mu baturage. Tout le long du parcours qui m'a conduit de Kigali à Gisenyi, j'ai vu la cohabitation de l'agriculture avec la population. Na umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi Dr. Jean Chrysostome Ngabitsinze yagaragaje ko u Rwanda ndetse na Repubulika ya Centrafrika byemeje kuzamura ubufatanye mu ishoramari mu rwego rw'ubuhinzi n'ubworozi. Inzego zabo ni igihugu kivuye mu bibazo muzi turimo tunabafashamo ariko noneho hakazamo n'ibijyanye kubaka ishoramari mu buhinzi n'ubworozi no kubafasha kuzahura ubukungu bwabo bugendeye ku nganda zitandukanye bari bafite ziri mu buhinzi n'ubworozi kugira ngo dufatanye hari abashoramari bacu hari n'abaho tubafashe kuba bakongera gutunganya ihumu ku buhinzi n'ubworozi. Ayo masezerano rero azamara imyaka igera muri 5 ariko bitavuze ko atakongerwa yazongererwa niko biteganyije mu masezerano. Ikindi dufatanyamo cyane cyane ni ikijyanye no kureba uburyo ubutaka bunini bafite ubutaka bunini cyane kandi bafite n'ibihingwa bitandukanye bakoraga twabafasha mu gushaka uburyo twabona nk'imbuto z'indobanure twabafasha gushaka uburyo twabona gutunganya ubumenyi dufite twasuye Inyange irateganya kujyayo igahakora ibintu byinshi n'abandi batandukanye. Rero ni amasezerano ashingiye cyane cyane ubucuruzi no guteza imbere ubukungu. Mu karere ka Rubavu niho uyu muyobozi waturutse muri Repubulika ya Centrafrika yasoreje uruzinduko rw'akazi yaramazemo igihe kigera ku cyumweru aha mu Rwanda. Duhindura ingingo tubabwire ko hamwe mu hahurira abantu benshi mu mujyi wa Kigali hakomeje kugaragara abantu barenga ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19 bitwaje ko bakingiwe COVID-19 gusa hari n'abagaragaza ko badashobora guteshuka ku ngamba zo kwirinda uko tubibwirwa na Kwizera John Patrick afatanyije na Safari Desire. Mu nyubako nini z'ubucuruzi mu mujyi wa Kigali mu masoko na za gare usanga hari gahunda zo gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune ndetse kwambara agapfukamunwa neza kubaganiza inyubako biba ari ihame. Ibi byose bikaba bigamije kwirinda icyorezo cya COVID-19 n'ubwo bazi neza ko ubakingiwe.
nyina abantu bose basigaye bakangurirwa gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune nyine bakumva ko birinze kwambara agapfukamunwa neza gusiga intera hagati ya mugenzi n'undi bakumva ko bigerageza kurwana nyine COVID-19 wenda urukingo ntago umuntu yavuga ko rumubuza kuba COVID atakomeza kuyirinda ariko mu gihe igihara ari nyinshi tugomba kwirinda nyine twara nikingize tukambara agapfukamunwa neza tukanakaraba n'isabune mu gitondo iyo tugeze hano dushyira abantu kuri gahunda tukareba umuntu ugomba gukora n'utakoze yaba yibeshye yaje gukora tukamubwira agasubirayo agafunga agasubirayo noneho agakora wari kugomba gukora gusa iyo winjiye muri izo nyubako nini zihuramo abantu benshi no mu masoko ukahamara umwanya ntutinda kubona ko hari abatangira kuduhoka ku ngamba zo kwirinda COVID-19 agapfukamunwa kaba kamaze kuva ku munwa kandi bamwe bakabikora bari mu dutsiko twaho bakorera nko mu isoko ryo mu Nkunda Amahoro Nyabugogo abacuruzi baba bakoze ari 50% ariko hakaba ubwo ubona abantu birunze hamwe mu gihe babonye imari nakaba gaciyemo ni imari kwa kundi imari bije nyine muntu nyine bakwakaza kureba ati imari je niyi kana amashaza yari yabuze nubwo rero burese hari kureba ati uramurama ariko bundi ni bya bitunguranye ariko nako tujya dukora ikivunge twebwe abenshi tumaze gukingirwa urumva rero ni nkaho twebwe urebye kimwe bitatu bya kane wa ushobora gusanga bamaze gukingirwa kimuntu yakingiye urumva ubufite icyizere ukora imirimo neza uvuga ati ntabwo nakandura uko kuduhoka bitewe n'icyizere cyo kuba barakingiwe gutanga akazi katoroshye ku rubyiruko rw'abakorera bushake ubuvuga twe nk'abakorera bushake mu byukuri agasigasa nk'akiyongereye kuko abaturage bo batangiye gukingirirwa babaye nk'ashaka kwiraramo ubwo bisaba imbaraga kubagero kenshi gashoboka tukabibutsa ko COVID naho yagiye ko ingamba zikiri zazindi zo kwirinda tukanabibutsa ko gukingirwa COVID bidakuraho yuko yakwandura cyangwa se yakwanduza ubwo rero urugamba turacyari rwo kwigisha kubibutsa arabubwa gukaraba ngo COVID twarakingiwe kwambara agapfukamunwa ngo twarakingiwe ubwo twari dusigana urugamba rwo kubigisha yuko kuba barakingiwe bidakuraho ko bakwandura COVID kandi tukanabibutsa ko COVID igihe naho yagiye Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney avuga ko ingamba zo kwirinda COVID-19 zikwiye kubahirizwa uko zakabaye kwibutsa abaturage bafashe inkingo ko kwikingiza ntago bivanaho kwirinda tumaze iminsi tubibona ndetse nabanga bazaga ku mupira urabona kumva ko yikingije yibagirwa ibindi byose byari bisabwa ari byo kwambara agapfukamunwa wenda gukaraba no guhana intera ugasanga babivanyeho kandi bigomba gukomeza kuko kwikinza ntabwo bivanaho kuba wakwandura cyangwa kuba wakwanduza abandi nubwo wenda bitakuzahaza turasaba abaturage gukomeza kwirinda nkuko bari basanzwe birinda bambara agapfukamunwa neza ku mazuru n'agapfukamazuru n'umunwa ndetse no mu mihango y'ubukwe imihango ihuza abantu benshi yagiye yemerwa abantu bakazirikana guhana intera nkuko byateganyijwe bakazirikana gukaraba bakazirikana kwambara agapfukamunwa mu gihe batarimo kurya cyangwa batarimo kunywa bakabizirikana nabyo bakirinda ibintu byo kusabana cyane bitwaje ko bikinjije kuko ubu ngubu intero yasigaye rimwe ngo nge narikinjije nta kibazo ariko turasaba kugira ngo bakomeze kwirinda imibare ya Minisiteri y'ubuzima igaragaza ko abantu barenga 1,830,000 bamaze kubona dozi ya mbere y'urukingo mu gihe bamaze guhabwa dozi ya kabiri bo barenga 1,315,000 Kwizera John Patrick Televiziyo Rwanda I Kigali Ikaze nanone muri gahunda ya makuru kuri Televiziyo Rwanda bahabwa isakramentu ryo gushyingirwa baravuga ko ubukwe budatahwa ku kigero babifuza ariko ko bashimishijwe nubwo nuwo ubuyobozi nuko ubuyobozi bwakomoye iyi gahunda abafasha kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 bavuga ko kugeza ubu bataha ubukwe bamaze kujya ku murongo muzima Alexi Namahoro mu nkuru irambuye Kuri wa 18 Nzeri ikabwaye kuri katedrale isakramentu ryo gushyingirwa ryatanzwe inshuro eshatu buri mugabo n'umugore couple binjira ku isaha bahawe kandi ababagaragiye ari mbarwa ni mu gihe nyamara mu bihe bisanzwe hashobora gushyingirwa ingo eshanu icyarimwe kandi nta mubare ntarengwa w'abagomba kwitabira ibirori washyizweho niyo uhageze usanga hanze ya kiliziya hagaragara amatsinda y'abatashye ubukwe ariko ntibinjire atari ku ingoro yuzuye igikwere bitewe n'imibanire umuntu abafitanye n'abantu
nabura hakaba hari nk'abantu 300 ubu ngubu hari abantu batageze no kuri 50 nago ibyishimo bya 100% cyangwa se nago byagera hahandi kuko hari abantu utabona kubw'impamvu z'iyi minsi abantu bamaze kubyumva nabo bazi indwara iriho buriya ntabwo umuntu yubaka urugo avuga ngo kanaka badahari ntiryarema umuryango wanjye kuko twari tubyishimiye ari njye umukobwa wa mbere ushyingiwe iyo hataba kino cyorezo twagakwiye kuba turenze abari aha ngaha ubukwe bwa Tuyishimire Vivensi na Uwizera Consolatrice bwagiye bwigizwa inyuma kubera icyorezo cya COVID-19 ariko kuri uyu munsi bashimishijwe n'uko iki ari kimwe mu bikorwa byakomorewe gusa ngo mu gutegura ubukwe ingingo yo kwirinda haba mu kiliziya no mu rugo yitabwaho hari umwanya runaka ugomba kuboneka muri ba bantu bakeya kandi kwinjira hari umuvolonteri ari n'undi umufasha ufite sanitayiza wa muvolonteri akaba ashinzwe kumenya ngo hano hantu ko hari abantu bangana gutya ubu ngubu hari undi wemerewe kwinjira abashinzwe gufasha abataha ubukwe kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 bavuga ko batadohoka amabwiriza ngo agomba gukurikizwa nta marangamutima nubwo hari abatarayakira hanyuma bakazana ibyangombwa tukabisuzuma tukabandika mu gitwigiro hirya kimwe muri iki mutamuhana intera ari abageni baripimisha n'ababashyigikiye baripimisha ndetse n'umuririmbyi zo kurindira imisa aripimisha umukwe n'umugeni yenda na Marene na Pare abo ngabo akenshi baba babizi kuko baba barajana kuri paruwase barabatse ibyangombwa mu byangombwa babaka bakababwira yuko bagomba kuza baranipimishije abo bo rwose baba baripimishije noneho abaza babaherekeje nibo usanga harimo bakeya bipimishije bakaba aribo binjira abandi bagasubirayo kuri katedrali ya Kabgayi hari abakorerabushake barenga 50 basanzwe basimburana mu gufasha abakristo bahagana kubahiriza amabwiriza yo gukumira icyorezo cya COVID-19 ababunganirwa n'izindi nzego zaba iz'ubuyobozi cyangwa iz'umutekano zijya zinaza gukora igenzura mu minsi 5 w'iki cyumweru imibare y'abandura COVID-19 mu karere ka Muhanga ku munsi iri hagati y'abantu 24 n'abantu 9 mu gihe igiteranyo cyabo ari 77 ishami ry'ubuzima muri aka karere ka Muhanga ritangaza ko ibirebana n'iyubahirizwa ry'amabwiriza yo kwirinda COVID-19 bireba abaturage ubwabo ku ikubitiro ariko bikagenzurwa n'ubuyobozi mu nzego zegereye abaturage kuko ziba zamenyeshejwe ubukwe buri bube mu gace runaka Alex Namahoro i Muhanga